Ndenanananana. Yego. Ibintu birakaze, birakaze. Yego. Wari uzi ko iyo ufashe mrn ugateranyaho m bibyara mrn, mrn we. Karame. Ubwo yazanaga wa mwana ufite imyaka hano muri ka Kigali kuri Serena Hoteli. Tukagira ngo ibintu ngo bigiye guhinduka, ngo umwana agiye kubona nk'utuzu, ngo umwana agiye nko kubona nk'iki n'iki, ariko byarangiye utyo. Wari ubizi? Oya. Nanjye ni uko yererererere. Umeze ute? Meze neza. Wari ubizi ko uri akagogi? Oya. None se indirimbo yitwa Mutagatifu urayizi? Oya. None waje muri studio zacu utazi indirimbo yitwa Mutagatifu? None se uriya mwana witwa Mutagatifu bazana aturuka? Ntabwo mpazi. None se ko bambwiye ngo aturuka i Burera, wabuze mu gace aturukamo? Oya. None se kubera icyo utabizi? None Nanjye sinzi. Kandi bari bavuze ngo ni mushiki we mwa. Ah, aho ngaho urabizi. Ngaho twagiye. Mariya mubyeyi mutagatifu wa Yesu wacu mawe, dusabire abana bawe, abana bawe. Mariya mubyeyi mutagatifu wa Yesu wacu mawe, dusabire abana bawe. Tugiye gusoma ibinyamakuru mu binyamakuru. Hano mu binyamakuru haranditse ngo Iraniyenewe. Ese iyo umwana ko wamuzanye kuri Serena Hoteli, ngo ntunamugurire fanta, ukamuha sonta gusa, ubu se iyo umwana ngo kandi yariwe ari kugenda, ubu niyo yiriwe gusa koko. Ibindi mu binyamakuru haranditse ngo Ngirente Ngirente we. Ubu se iyo umwana ngo muhaye inzu nk'iyi, bakayibamo n'ubuzima waba umuhinduriye ubuzima, ngo dore ko ufite inzu nyinshi we. Twongere tumanuke hepfo mu bindi binyamakuru. Mu binyamakuru haranditse ngo Ngirente we. Uyu mwana witwa Mutagatifu Alex Muhangi, ku myaka 7 waje guca ibintu ku mbuga nkoranyambaga, Facebook, Instagram, Facebook, hagira undi n'urundi nyibutse soma mu binyamakuru, TikTok. Ingomwa. None se kuri uyu mwana Mutagatifu Alex Muhangi hari icyo wabumuzeho? Nta kindi muziho. Nta kintu umuziho habe na kimwe. For nothing. None se katurebe mu binyamakuru haranditse ngo urumva ngo uyu mwana agaturuka i Burera, urumva ngo akaba ari umwana w'umunyeshuri wiga primary. Aka gace aturukamo ntabwo turi kukabona mu binyamakuru we. Ayiwewe. Ubu se tubabwiye iki? Natwe ubabwire bakore subscribe ngo. Mukore subscribe. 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 Share. Share. Like. Like. Comment. Comment. Mwana dutera inkunga mukore subscribe kuri YouTube channel yitwa Salomon Yawe. Ibi bintu nibwo bizaza gushoboka. Naho n'ubundi nimutayikora ntabwo bizashoboka. Dukomeje urumva? Dusoma ibinyamakuru. Mu binyamakuru haranditse ngo haranditse ngo ngo ubwo se banditse iki? Ntacyo. Mu binyamakuru bimwe handitse ngo ngo twagiye ririmba akaririmbo turirimba ngo tombe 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 ce soir. Tombe tombe. Tombe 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 ce soir. Tombe tombe. Katurebe indirimbo irimo kubica mu binyamakuru ku binyamakuru. Indirimbo irimo kubica mu binyamakuru hano ku binyamakuru turimo kubona kuri za murandasi za Facebook, za Instagram, YouTube. Yego. Na za Twitter. Yego. Indirimbo irimo kubica ndi kubona hano. Yego. Yitwa Foromiyana. Yego. Ngo Foromiyana. Foromiyana we Foromiyana. Foromiyana guturuka i Burera Foromiyana guturuka i Musanze Foromiyana. Foromiyana we Foromiyana. Foromiyana we Foromiyana by Chriss Eazy Kevin Kade The Ben kwa Foromiyana. Foromiyana we Foromiyana. Foromiyana. Niba ushaka kudutera inkunga we, niba harimo n'akavido kagushimishije kakateye ugashyira kuri TikTok kuzira Facebook, ubundi dutera inkunga, like, share, comment, biba bikenewe. Yego. Yewe mzee. Yego. Uri muzaye gogoza? No. None si indirimbo irimo kubica yitwa Foromiyana, hari icyo wabiziho? Oya. Nta kintu uyiziho? Ariko urita televiziyo. Icyo gitwe cyawe nta kintu kirimo kuko ndi kumva ibintu byose nta kintu bize. Ntacyo. Sha, wowe uragowe. Icyo ngozo ni akandi karirimbo ko kuri Foromiyana turirimba. Foromiyana we. Aya. Buri kontwari iyo tugeze kuri Foromiyana. Kontwari iyo tugeze kuri Foromiyana. Sha, ndabona Gatete David. Kambeshya. Na ndakubeshye. Yes. None se ni iki buriya wavuga ninde muntu muri entertainment kuri za YouTube umuntu ukunda gukurikirana wabuze? Isamani wa Philip. Uramurikirana koko se? Ubuse abantu bitwa nk'aba Bruce Melody, The Ben, Kevin Kade, nta kintu wamubazeho? Nta kintu mbazeho no gusobanura agasobanuye. Roko uramuzi? Yes. Ni umuntu ki? Ni umukara. Sha ibintu uvuga urabizi. Roki ni igikara? Ni ufite uko. Sha waba uratukanye. Vuga bakubabarize. Bambabarize. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Maria mubyeyi mutagatifu wa Yesu nuwawudusabire abana bawe. Niba wabishimye kora subscribe. Padiri aravuga ngo urumva? Yego. Iyi ni subscribe. Yego. Iturutse ku mutima. Yego. Ifite like. Yego. Na share. Yego. Na comment ye. Yego. Uwo ni Padiri Kinyota. Yes. No witwa Kinyota burya. Cyangwa Kinyota urakaze. Abantu babwire ngo ciao ciao mukore subscribe and share ati comment y'ibintu bikomeze kugenda neza. Ciao ciao. Mutuze mukomere ibintu bimeze neza. Niba wakoze subscribe turangije gusoma ibinyamakuru mu binyamakuru katubifungire naho umunsi w'ejo.